Niyo Bosco ararongoye, Niyo Bosco ararongoye. Bwa nyuma na nyuma Niyo Bosco rero atangaje amatariki ubukwe bwe buzabera, nk'uko yari yabisezeranyije Abanyarwanda bose cyangwa se abakunzi be muri rusange, avuga ko atazarenza ukwezi kwa 11 atababwiye cyangwa se atabamenyesheje igihe ubukwe buzabera cyangwa se amatariki igikwe kigomba kuzaberaho we n'umugore we by'umwihariko muri rusange, n'igihe bazagira mu murenge. Rero ubu ngubu Niyo Bosco akaba yamaze gutangaza igihe ubukwe bwe buzabera n'amatariki bya nyabyo, ndetse n'ukuntu abantu ubwo bukwe bwe buzaba bumeze cyangwa se icyo abantu bazaba biteze muri ubwo bukwe bwa Niyo Bosco. Muri ibyo rero tukaba tugiye kurebera hamwe ibintu Niyo Bosco yavuze bizaba byiganje mu bukwe bwe, by'umwihariko n'amatariki yamenyesheje Abanyarwanda cyangwa se abakunzi bo muri rusange, kugira ngo babashe kumenya igihe Niyo Bosco azabasha kuba yambariye cyangwa se yakoze ubukwe bya nyabyo imbere y'amategeko ndetse n'imbere y'Imana. Ubu rero Niyo Bosco rero akaba yamaze gushyira itariki ye hanze y'igihe ubukwe bwe buzabera we n'umufasha we. Muri iyi video tukaba tugiye kurebera hamwe ibyo bintu Niyo Bosco yabashije gutangaza. Gusa niba uri kubona urwanda mugeze kuri channel yacu ya Eagles TV Show, ndagusabye kura subscribe, ukigufungura inzogera, kujya ukomeza kubana natwe mu zindi video tubategurira umunsi ku munsi, gatanu kuri.